dushimye Imana kubwo gukomera kwayo, dushimye Imana kubwo gushobora kwayo, dushimye Imana ko ari Imana ihagije, dushimye Imana ko ari Imana iteye ubwoba, dushimye Imana ko ari Imana itangaje, dushimye Imana ko ari Imana ivuga bikaba, dushimye Imana ko ari Imana irebera hose icyarimwe, dushimye Imana ku kuboko kwayo kutananiwe gukora.
dusanze n'igende ariko Imana abavandimwe n'ababyeyi ndashima Imana ko afite umuryango umwumva kandi benshi ntabwo bose babonetse ariko dushima Imana ko turi kumwe kandi dukundana kandi dutegereje kandi twese turi mu nzu y'Imana. Ikindi nshima Imana mu buzima bwanjye bwashize yangize urupfu nanyugereye iminsi yo kubaho byari bikomeye mu buzima bwanjye ariko Imana iravuga ati mwana wanjye ndacyagukunze wongera ubeho ndongera mbaho ndashima Imana ivuge ko gishimye mu gihugu cyo mu ijuru cyane mashima Imana hari icyifuzo njye n'umuryango wanjye twari dufite gikomeye cyane wahoraga dusenga dusaba Imana ndavuga ariko Mana aho bigeze twaratwumvishe Imana yaceceka imyaka 3 irashize ariko muri uku kwezi Imana yaravuze ati Imana banjye narabumvise ndabashubije icyo cyifuzo yagisubije Imana mbiko bishimye n'ibyinshi nashima Imana ariko hamwe n'ibyo byose nibyo yiteguye kunkorera umufashe icyubahiro Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Twongeye gushima Imana kurukundo rwayo n'imbabazi zayo. Twifuje gushima Imana yaturinze duheruka hano imyaka 5 ishize. Haleluya. Dushima Imana ko yemeye ko twongera gukandagiza ibirenge byacu muri uru rugo. Haleluya. Twongera kubona ababyeyi bacu, twongera kubona abavandimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Dushima Imana ko ushize tuva hano twari turi babiri, ariko Imana yaratwungutse ubu turi bane. N'umukobwa witwa Rahina Anne Bagenda. Haleluya. Muri Canada haleluya barabasuhuza duteranira mu itorero bita Kelowna Vineyard. Turi kumwe n'abavandimwe duterana icyumba cyo kwa gatanu nabo barabasuhuza. Amen. Imana ibahe umugisha.
cyambere kibanze nuko nshima Imana ko Imana itanga byaragasaga mugereka Twatenda mwari tubana kw'abana. nshima Imana ko yatwaye umwana w'umukobwa Bagacika umwana w'umwana. twabona ko twebwe bitugoye ariko igitambura ibyo tubona twebwe bitugoye Shahide zazi umwana kuramuhiza. nshima Imana ko ari Imana ijya ibasha kugaburira abantu ikabambika Twatenda mwari tupekeza aho tukashikaho. rero iryo shimwe ntabwo iyo mpagaze imbere y'abantu ntabwo nareka kubivuga ko ari Imana igaburika Kana n'amaka Kenya tazochora. Imana iri mu gihugu ko Mwari bazwe. nshimiye ko byaba umuhungu n'abakobwa Twatenda tureka bakandi bakumana. kandi Imana ijya ibasha gusubiza amasezerano Uyo kwindura amapromises. Imana yo kugishimye Mwari bazwe tudagatenda. umwana yitwa Iratangaje Shana Haleluya. Ndashima Imana Ndatenda mwari. n'ukuri natangiye gufasha Chikuzo kubatizwa. ibijya gushya birashyuha. Shinoda kuiga shimo chakashatia. Shima Imana ko nagarutse mu rugo Twatenda mwari natoka kuiga. nubwo hari imisozi hari ibitangira If kuna ma temptation. ariko Imana imushima naga. Ati mwari wakakunya kushikuta. Shima Imana yadukuye hano muri iki gihugu mu kwa gatatu Twatenda mwari akatupisa Mungu msona match. nkongera kuba mu kwezi kwayo mu kwa gatatu. Hari indirimbo ivuga ngo mbese Imana yuriye ibara. Kandi biyogo tumwari Mungu yari kupisa. Bene data icyo gihe nacyo twakivuzeho Chakashika kubayo. ariko kuko nari mfite inzara Ati nikuna wandile promise. naracecetse. Dakanyara. Imana yumvise icyo mvuze Mwari wakakunya. mumufashe tugire icyubahiro. nanjye kuri uyu munsi Imana Kubana nazinde chishoje kutenda mwari. Imana yacu Imana ko dutaha Nikuti mwari naita minana. narayibonye Ndakaona. Imana yacu irakora Mwari wetu warushanda. nanjye nzayigwa inyuma Nini mtabashanda. amen ndashima Imana ko ndi mu rugo Twatenda mwari kutinjikumba. iyo ngeze mu itorero Kana ndashika mukereke. ndushaho kunezerwa Ndoto wakupara shukuru. amen Amen. nibuka igihe nataye ntamenya Yesu Dora gari na mbanda kawa estasenda za Yesu Kristo. mugana ko Mana we Ndio uri itakulikuleta. Imana ikomeye Tupa nako tungari wakafinya. iyo navuga byinshi Nikatoresha kawani. ariko nshima Imana ko yabanye natwe Asi tunatenda marakati chengeta. yadukoreye igitangaza Wakati tila minana. ibyo twe twabonaga bikomeye bindi byose Nitakaonesha wakawa unaserera. Imana yacu ni ibintu cyumwe Mwari wako. dushima Imana
kubwo gukomera kwayo, dushimye Imana kubwo gushobora kwayo, dushimye Imana ko ari Imana yihagije, dushimye Imana ko ari Imana iteye ubwoba, dushimye Imana ko ari Imana itangaje, dushimye Imana ko ari Imana ivuga bikaba, dushimye Imana ko ari Imana ireba hose cyane, dushimye Imana ku kuboko kwayo kutananiwe gukora. Haleluya! Ntabwo tubivuge byinshi cyane, bimwe byavuzwe mu ikorasi, uko turi hano ndetse n'abandi batabashije kuboneka hano, murabona ko turi umuryango mugari. Dushima Imana ko Imana ikomeje kuturinda kuko ukuboko kwayo gukomeye. Dukomeje gushima Imana ikomeje kutubesha hano muri iki gihugu ndetse namwe mwese kubw'ibitangaza byayo kandi n'imirimo yayo utangaje. Ntacyo wabona utanga, nanjye ntacyo nabona ntanga, uretse urukundo rwayo ruhebuje gusa nibyo bidutungiye muri uyu mujyi, muri iki gihugu, kandi ukuboko kwayo ko gutuma tudakorwa n'isoni. Dushimye Imana ko abarozi, abapfumu, abakonikoni ndetse n'umwanzi Satani, dushimira ko bakoze inama bagatanga ko dusoza umwaka turira tukanawutangira turira. Ariko twongeye gushima Imana ko Imana yabihinduye ahari amarira ikahabura igaje umunezero. Mu bwenge bw'abaganga n'amashuri bize batubwiraga ko tuzabyara mu kwa kabiri, ariko mu bwenge bw'Imana n'imbaraga zayo n'abamarayika no gukora kwayo umwaka warangiye duteruye umwana. Ibyo Satani yifuzaga ntabwo ariko byagenze. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nshimye Imana kubw'abana banjye, murabona ko mfite abasore n'inkumi ndetse n'abandi barimo baravuka. Nkongera gushima Imana kubw'umubyeyi wacu uri hano, ndashima Imana kubw'umufasha wanjye, ndetse ndashima n'Imana kubw'umwana mushyashya Imana yaduhaye wa kabiri. Byose bikugira ibitangaza byayo. Ntavuze byinshi rero, reka mwe navuge mu magambo make kugira ngo tukice igihe. Murakoze. Haleluya! Haleluya! Ndashima Imana cyane kandi umukozi w'umuhanga. Ndashima Imana ko ituma batwita igatuma babyara. Ndashima Imana ko inyuze inzira aho zitari. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza byari bikomeye cyane, ariko Imana yarabishoboye. Byari bikomeye, byari bikomeye, ariko Imana yaritanguruye ikora imirimo, ikoresha ubuhanga bwayo mu nzira zose z'ibihumbi, irantabara, igarura hano ufite umwana muzima, nanjye ndi muzima. Byarashobokaga cyane ko nari bugaruke njyenyine, cyangwa se ko mwari buze no mu rugo muje ku kiriyo, ariko Imana byose yabikuyeho. Rero ndashima Imana kubw'umuryango cyane cyane umutware wanjye yambaye hafi mu bintu byose byari bikomeye nari ndimo kwa muganga n'umwana. Imana yamukoresheje ibintu by'ubutwari, ndamushimira cyane. Izajya umugisha tugiye hamwe mu isi, izamuhe ubugingo budashira. Nongeye kugaruka cyane kuri uyu mubyeyi Madeleine yambaye hafi, yampaye igikoma, yampaye ibyo kurya, yarampumurije nihebye. Mugihe nta kintu nagutura, ariko Imana mu ijuru neza n'urukundo ugira uzakore nawe bakubyinja. Rero wenda abantu mwize cyangwa se ababasha kumenya iby'umuntu biragora cyane, umuntu arwaye umwana w'ipitemu biragora cyane, biravuna, ariko Imana mu ijuru irashoboza. Ko uyu munsi akuze ntabwo abasha kumenya ko yabaye ipitemu. Rero abana b'abakobwa nabo bari aha ngaha ntacyo muri kwa muganga, bambereye abana beza, baramvuriraga, barakandaga, bamuriraga mu kimwe cyose. Bose ko bari aha bambereye kumubara. Imana bamugisha rero, papa wacu nabaje yunzemo akajya atubwira ngo mukomere, Imana ihari, ni ukuri nabonye ukuboko kwayo. Bene data badusuye batabashije kutugeraho, n'abadusengeraga batugeraho, Imana bamugisha. Umugisha mu masengesho ahagaze ku izamu, muransengera cyane. Imana ibahe umugisha mwinshi kandi mukomere, muzahabwa ikamba ry'ubugingo.
rero n'izindi magambo kuri ndashima Imana ko yakoze ibikomeye nari nawe bakumbuye cyane. murakoze. Turajya ngo tuvuge izina ry'umwana ihangane, ariko ntaravuga izina ngashimira itorero muri rusange. Ni ukuri ushobora gusengera itorero Imana igatabariramo n'uwo utavuze izina ububasha bwayo. Umwana rero yitwa Intwari Iyani Rurende.